Ose yaramigaga kuko umudayimoni wari unabari barandoze n'umudayimoni wo kutuba ku rugo. Abasore benshi twagiye tuganira yabaga ndeheje twamara kwemeranya ikintu cy'urukundo. Estamos, güey. Manzo, cafate, moto, llenes de cafate. Ocho, preso, preso, preso. Capa, casa, ne, cafate. Cafate, no, ya. Ya no, ah. Uy, ya. Ya no, mi chucho. Pues ya era, Juan. Ah, mi chucho. Haría una gacha. ¿Qué caña hago? ¿Qué? ¿Eh? Caña más. ¿Sabes qué caché? Aleluya, mamá, no hay un meñero de saberte. Y música en Shakakuba de su familia. Gupo Monachi y Jue, Juan Benchi Maragua y Jue. Amazina rero ni Elizabeth Nyiransaba kuri YouTube, Facebook. Ugezeho kandika Elizabeth Nyira ubona amazina yanjye. Rero ubuhamya bwanjye nje kubasangiza. Murareba iyo video yabanjije uwo mubona ni papa wanjye ndetse niwe mubyeyi wambyaye. Navutse umuryango w'abana 12. Data yarari umupfumu, ise yarari umupfumu, apfuye aza kwisigira papa, ariko njye bari barandaze kuba umwami kazi nanga se umwami w'ubupfumu nanga se kuba umurangira niko abandi bavuga. Ariko ko hari icyo Imana yaramvuzeho yakomeje kunkurikirana. Rero iyo video mubona, iyo video baraza kubereka imbere, ubona umubyeyi wanjye wambyaye. Mu by'ukuri njyewe akazi nari nshinzwe kare ako kugerageza abapasiteri, kandi akazi nari nshinzwe kari akazi ko gusambanya abagabo n'abagore. Ubwo nibwo rwari umwuga wanjye nahawe, ariko ko ari Imana hari icyo yaramvuzeho ntabyo nakoraga, kuko habagaho igihe ngiye gusambana n'umuntu umubiri wanjye ugafatana ntihagire umugabo winjira. Noneho ngashaka impamvu, ariko urumva nayo mashitani yabaga ishizeho stop, nanga si nk'ugerageje kuba yagira icyo akora nanjye. Yaba bigerageje, yaba ageze ku mwanya akaba arananiwe. Rero ariko kuko hari icyo Imana yari yaramvuzeho, nsaze kubabwira aho navuye. Mu bana 11 rero nkaba nari n'umwana wa 7. Mu by'ukuri data yavuzaga imiti akavura abantu bagakira, abandi kukabakubarika gusa. Ariko ndashaka kubwira abantu bakoresha imiti y'ibyatsi, abantu bajya mu bapfumu nta muti urimo, kuko njye nafashaga data kubisoroma, nkamufasha no kubikora, nkamufasha ndetse no kubivugirira. Gusa ubu bimbajije sinashobora kubisubiramo.
nuko namaze kumenya Yesu rero nyitangira gufata urugendo rwo kurokoka ntonigeze mbona amahoro umuryango gwarampize bantu hanze baranyanga mu muryango banyita umusazi banyita indaya ariko narabyihanganiye ndakomeza urugendo kuko nari namaze kumenya uwo muri kiwariwe rero nyimara kubivamo rero byakomeje kunkurikirana aho nagendaga hose byarampigaga kuko umudayimoni wari unabare barandoze n'umudayimoni wo kutuba ku rugo abasore benshi twagiye tuganira yabaga ndeheje twamara kwemeranya ikintu cy'urukundo cya kidayimoni kikagenda kikamubwira ati uriya mukobwa n'umusohoza ndakwica umusore akaza akambwira njyewe hari umuntu wambwiye ko ningusohoza ndakwica iki kintu rero nshaka kukibwira abakobwa baba barakoreye ibyo bintu batabizi kuko kuko data sogokuru yari ari umupfumu data akaba yari ari umupfumu wabyaraga umwana bakamujyana kumutongerera ibyo bizimu byabo ababyeyi rero mukiri mu miryango icunisha nimba ubyaye umwana wawe be careful ntukemere guha umwana wawe ngo umuntu amujyanye ahantu utazi nubwo yabasobukwe nubwo yabanyoko bukwe ababyeyi hari ibintu mudushiramo bamwe mutabizi kandi hari ababyeyi basanga abagabo bakora ibyo bintu ariko batabizi no wabyara umwana ugasanga bamutanze kuzimu utabizi ariko kubera ko njyewe nari niyizi kandi njyewe narabibonaga ariko ibintu nabonaga nta muntu wabibonaga narajyamaga n'abandi n'umugabo wanjye ariko ntitubane njyewe nk'aba mfite undi mugabo tujyamana ku buryo bwo ndi umukobwa utatekerezaga umugabo ndi umukobwa wumvaga ntararirya abagabo hano hanze mfite ariko naba ndi mu nzozi nkabona ndi n'umugabo nkabona tukuryamana nkabona ndi umugore mbese uri mu rugo rwe mbese nyine ariko naba mvuye nko mu izo nzozi nanga mvuye nko mu ibyo bitotsi nkabona ndi n'umugabo mu nzu ku buryo bwo numvaga kubana n'umugabo no kutabana n'umugabo kwanjye ntacyo bimbwiye ko nabaga mfite umugabo tubana kandi si umwe gusa nabaga mbanaga na benshi ko nagiraga abagabo njyamana nabo ariko njyewe tabizi ngiye nkagira ngo ubwo ni inzozi akabigiye aba bamwe baje mu shusho w'umugabo wanjye urumva ariko kandi atari bo iyo rero uri umukobwa watanzwe kuzimu cyane cyane nanga suka buri umukobwa w'imiryango yawe idakijijwe ugasanga umugabo udakijijwe iyo amashitani gakugwanya agaca mu mugabo wawe niyo uri umugabo ugasoza umugore watanzwe kuzimu nanga ukoresha n'abadayimoni iyo gaje kugufata gaca mu mugore wawe urumva iyo adakijijwe rero be careful abakobwa musigaye murakunda amafaranga cyane abasore mugakunda abakobwa bakize ushobora gusoza umugore ukagira ngo usoza umugore kumbe ni umuvumo wikoreye mbere yo gusoza amazi usenga imana nimba n'uwo mugore ari uwo imana iguhaye amanze amukure imanze imukure uriya muvumo uze ari uwo kwica weho uze ari uwo kumukura umuvumo biturukanye n'agakiza wamaze kwakira n'imana wamaze kwakira ubuzima rero bwarakomeje mbamwubwo buzima bumeze gutyo bushaririye numvaga nta mugabo wantambukaho abagabo benshi nagiye mbagerageza kubabona ino video hari abo irageraho banzi nagiraga umudayimoni wo kureba ibitsina by'abagabo iyo ibyo bintu ntawabimenye gusa numvaga abashangazi bari angaye ngo papa ngo apfuye ngo tutuzi ikimwishe ngo n'ibiki bimwishe ngo basi ngo niyagwara tukabimenya ariko njye nari mbizi kubera ko nta n'uwabazize ngo mbese byabaye gute ntabyo nagombaga kuvuga ariko njyewe gusa icyo numvaga abashangazi bavuga ngo ni gute papa yapfa tutazi ikimwishe ariko njye nari nzi icyamwishe ko nari ndi umwana kandi murabizi iyo akana kari nko mu myaka 7-8 ntokegera abantu iyo kegeye baragakubita bakakegeka ariko ndashaka kubwira abantu bari hano niba ufite abana ukabona umwana ari kukwipfundamo mubaze ushaka iki hari icyo ushaka ko ngufasha umubaze n'umutima mwiza kugira ngo umenye ibanga uriya mwana afite kubera ko bajyaga baradutakure bakadusunika nanjye ndicecekera sinababwira ibyabaye ariko ayo magambo nari namaze kuyabika mutima wanjye ubwo rero sogokuru amaze gupfa njye nafashaga data arambwira ati mwarangije uramfasha gusoroma imiti urumva bo ibyo babe barakoze barabikoze kera
nkaza ndatangira kurara munsi itarimo abantu ariko iyo sinje nageraga mu mwiruka nkagera ahantu abantu barapfuye n'imirambo noneho nareba iyo mirambo nkagira ubwoba nkiruka semeni amen uko nageraga ahantu narirukaga sinahabaga nabanganye natangira kureba abantu bapfiriye imirambo ihari nkahita niruka ngasubira inyuma gucho gucho ariko ikintu chatumaga manuka ngenda mwaira mirambo nanga singenda hari ahantu ho bira bintu byanjanaga nanga sira bishitani byanjanaga iyo uri umuntu usuka amameshe ukabura umuntu ukunda bino bintu by'ubwibone amameshe ama makeup satani iyo bagutanze kuzimu igukoresha neza kubera ko inyurira mameshe ikanyurira mwa bira bintu byose wisiga ama makeup ibiki bira bishenete none ikagukoresha uko ibishaka ariko iyo udafite bira bintu satani birayigora kugira ngo ikugereho cyane cyane kandi abo badaimoni iyo ufite abadaimoni ntibakundana abadaimoni bakorana n'umuntu ukunda amafaranga iyo ukunda amafaranga iyo wumva ugifite akararira k'amafaranga daimoni aho yaba ari kose yakugera nta kuvuga ngo uwanga amafaranga ariko hari ukuntu ubaho wumva uyakeneye uyabonye nta kibazo unayabuze nta kibazo wumva nta myota yayo ufite hari abantu babura amafaranga akabura amahoro akumva ashaka gukira adakoze ashaka gukira atagiye mu kazi iyo ufite uwo mudaimoni wo gupushinga kukira vuba isaha itaragera ukafite umudayimoni wo kumva ukeneye ibyubahiro utarabigera iyo wahuye na iriya myuka igukoresha noneho uko ibishaka rero njye ikintu cyamfashaga mama yari umudive noneho njye nkajya ndamutoroka nkajya kurara mu cyumba cy'amashengesho nka nijoro noneho naba nagiye muri cya cyumba cy'amashengesho abari mu cyumba cy'amashengesho bakavuga wa mwana we uriho ibintu ariko uzakorera Imana isi yose izabibona nuguma gusenga uzamukoza Imana ariko nuva mu buntu bw'Imana baragutanze kuzima none ko yanjye sinari nzi n'iby'ubuhanuzi byari byo nani byo nari nzi barabimbwiraga nkabifata nka filime passe hari nawe ibyo bari kukubwira ukabifata nka filime passe none uko ngiye gusenga bakamanurira uko ngiye gusenga bakamanurira ariko isaha y'Imana yari itaragera kugira ngo nsobanukirwe uwo ndiwe nzakugera igihe ndashaka njyewe nashatse narabenze abasore benshi nabonaga umusore nkunze nabona abaye siriyasi nibyo bishitani byamugezeho yanze no kubyumva njye nkaba nafata ibitambara ngashyira nkano kunda icyo kintu cyarambwiraga ati weho genda ufata ibitambaro ushyire kundi uvuge ku twite ubu nshobora kwigira umuntu twite kandi ntanda afite ukabagira ngo ndatwite kandi ntanda afite none nageraho umusore yareba uburyo ntwite akiruka akavuga oya ndahebye amafaranga y'abasore nari narariye sinakubarira urumva ibyo byose nabikoraga mama wanjye ntabyazi wenda papa ashobora kuba yarabizi kubera ko we yarazi imyuka akorana nayo ariko mama sinzi nimba yarazi ibinkoresha ibyari habagaho igihe binyibye bikanjana nkarariyo nkamariyo iminsi bataziyombaga ariko njye nkumva ndi kujana n'umuntu w'abantu batabona habagaho n'igihe nicaranye n'abantu mwabwa ariko ibyo mbona murabibona ngo ntabyo tubona ndashaka ngo mu abantu basenga mubone ibyo abandi batabona nukuri umudayimoni yakomeje kunkoresha nyuri igihe nza gushaka umugabo none nsanga na wa mugabo nawe afitanye idiru na shitani noneho abadayimoni bagakoresha umugabo wanjye kugira ngo noneho banyice bankure mu mwuka haleluya yesu ni umuhanga kandi iyo wamaze kwiringira imana icyo ukeneye cyose iragikora ariko icyo nshatse kubabwira buno namaze gukizwa ndasenga ngera igihe ndakomera baba dayimoni bo barimo umugabo wanjye mba nababonye maze kubabona menya bari muri papa maze kubabona menya abadayimoni bari mu muryango maze kubimenya ngomeza gusenga none ndapushinga Imana ikambwira ati mwana wanjye pushinga dore baragutanze dore bakugize umwami w'abazimu ikanyereka ibintu bajyaga barankoresha none ikanyereka ati dore biriya bagukoreshaga nta nini njye Imana nabikoreshaga ni shita vuga ngo Imana ni hata Imana irangwanirira ingwanaho igera igihe inkurayo
inkuya yo rero kugira ngo nshobore kuvayo neza kuko ndi n'umugabo wanje banyuraga mugabo wanje kunkoresha ariko aho twataniye kubera ko papa rafite abazimu sanga umugabo afite abazimu none urumva uvuye mu bazimu ugiye mu bandi rero iyo urimo umuzimu bara urumva nje natanzwe ndi umwana we yijanyemo ari umugabo none bitangira kunkoresha imbeba zikavuga nzireba inzoka mu nzu zigatangira kugenda nabaga ndi kujya ukabona imbeba iraje ikoze mu sahani nta mbeba yantinyaga nkavugana n'ibisimba nta muntu ubizi ariko ibyo byose nkabika ku mutima kuko none nashakaga kubibwira wese arahangura umusazi inzoka iravugaga none wabaga wamaze kumbwira ngo ndi umusazi nkahita nceceka kubera wamaze gukora iki wafashe ku muntu nkaceceka ariko nkimara gutana n'umugabo numva ndabohotse ndasenga imana irasenya abazimu bararimbuka none bimvamo bitangira gufata umwana wanjye w'imfura gufata umwana wanjye w'imfura bikaje biravuga ati dushaka inyama twebwe barakuduhaye uri umugore wacu none kubera iki watwanze ndavuga sindi umugore wa shitani ndi umugore w'imana none kwa gusenga biba bimvuyeho biravuga none twe kubera ko watwanze ukaba wa watwirukanye ariko uyu mwana wawe turamujana ntangira gufata urugamba rwo gusengera umwana wanjye w'imfura ndasenga imana imanura imbaraga wa mwana abarakize nabaga ndi mu nzu hano muri amerika rega ibyo byose bikiri hano muri amerika nabaga ndyamye nkabyamisa bana mu gitondo nkasanga uburiri bw'abuguze ikidendezi cy'amaraso nkashaka igisebe ngashaka n'agasimba kari umwana nkakabo mvuga ngo mwijuru hari imana none nasenga bikavuga ngo twe dushaka amaraso mvuga nta maraso y'umuntu ari hano ahubwo hano hari amaraso ya yesu ndasenga uko ndi gusenga nabyo niko ndi gukwitana n'abantu niko ndi gukwitana n'abantu nabo babirimo uzi kuba urimo badahimoni none ukajya gucumbika ku muntu nawe ubafite ni ikibazo ni sitore ndende ibindi tuzabikurikizaho nyuma ariko nashatse kugira ngo mbabwire uburyo nabohotse nanga si uburyo navuye muri yesu nta kindi cyahankuye ni uko namaze kumenya umwami n'umukiza wanjye niyo namara kuhava nkahikura namara kwikura nkahikura umwana wanjye w'imfura makuru wa kabiri makuyu wa gatatu ngera igihe maze kuhakura abana banjye bose kuko bose bari barandaze ko umwana wese nzabyara bazamujana uwo nzabyose bazamujana noneho njye nza kubohoza abana banjye mbohoza bose maze kubabohoza ntangira kubohoza umuryango mbohoza ababyeyi mbohoza abafamiye nasenga imana irambwira ati muri famiye hari umuntu ngiye kuguhereza uzabigufashamo mu by'ukuri ibi nkonekitinze kuri shangazi wanjye umwe turasenga tukarara dusenga tukirirwa dusenga aleluya turasenga abadayimoni barasenyuka nashaka ngo imana igukonekitinge ku muntu umwe w'umunyamuryango uzagufasha gusenya abadayimoni bari mu muryango nashaka ngo imana igukonekitinge ku nshuti imwe izagufasha gusenya ibirindiro byo sitani yamaze kubaka mu muryango wanjye ubwo uko amasengesho uko ndi gusenga uko shangaza ari kumushinga noneho imana iza kunkonekitinga tena n'umuhungu we mu by'ukuri baramfashije turasenga imana ibirambwiye ngo papa wenda mubohoye nawe mbumukuye hari ahantu mu by'ukuri ntabyo nakiriye nkabifashe nk'inzozi nimara kubifata nk'inzozi nagiye kumva numva arampamagaye ngo mubyara wawe yambwiye ko ngomba kubireka none nabyemeye tuma abantu baze babitwike iyo mana muyimere icyubahiro vuga ngo iyo mana ikwiriye icyubahiro ubu iyo video murabona aho barayishyira hose uwo ni papa wanjye baragiye barabitwika bamaze kubitwika ubu nawe yabaye icyaremwe gisa ubu tugiye gufatanya umurimo w'imana nawe azatanga ubuhamya azavugaho imana yamukuye ndabizi satani yuyicitse nta mahoro iguha ariko nshatse kuvuga bino bikeya gusa kugira ngo mwumve ko hari imana ikora ibitangaza wewe wizera imbaraga z'abapfumu nta nyungu izirimo nta n'umugisha gubirimo ni imivumo no gutsindamiza umugisha guri muri wowe rero wewe ukizera imbaraga z'abapfumu wowe ukizera imiti y'ibyatsi imiti y'abapfumu wowe ukizera
abanganga wutizera umwana w'umuntu wese uracyafite ibibazo hari ntambara ugomba kugwana kugira ngo wizere imbaraga z'umwami Yesu Kristo akugwanirire abashe kukunesereza mu byukuri ni byinshi ibyo nakavuze ni byinshi ariko ndumva Imana yampaye araho kandi singomba kuharenga ahubwo ikindi gihe nimubishaka muzantumira nanga si mushyire comment zanyu hasi mushyire comment musharinge kugira ngo bahereze igice cya kabiri n'icya gatatu n'icya kane n'icya gatanu murakoze rero Imana ibamere umugisha amazina nitwa Elizabeth Nyira kuri YouTube amazina yanjye asanzwe neza ati Nyira Nsabana rikiyemo kabiri kugira ngo ribe rigufi nanga si wanditse Elizabeth no ubwo ni ubutumwa nagiye ntanga bukebuke ugeze kuri Facebook ni Elizabeth Nyira kugira ngo Imani wamere umugisha. Murakoze rero uwo ni papa wanjye warokotse uwo ni papa wanjye wamaze gutwika aba daimoni bose bakoreshaga n'abandi mu miryango haba harimo abandi bo bakoreshaga batabizi ariko nje bari baranyize umwamikazi w'ayo mashitani. Uyu rero ni umwamikazi wa Yesu Kristo, ni umwamikazi w'iby'umwuka, ni umwamikazi w'Imana. Uyu murebe ubu ntakiri umwamikazi wa Satani, ahubwo ni umwamikazi wa Yesu Kristo watuwambiye ku musaraba. Ndabikwifurije mureke ibyo byuri muzi dufatanye umurimo, izere Imana, senga Imana, aho bagushyira hose Imana yiteguye kuhagukura. Ngaho rero atarakandi ku Mana. Bye.